Nongeye kuguha ikaze kuri za Film TV, za filime zigezweho kandi za mbere mu gihugu. Uyu munsi, nyuma yo kureba episode iheruka kuri My Heart Series, episode yari iryoshye cyane, ntabwo rwose nakwifata mvuge ko amarira ya Nsabi, kubona Nsabi arira rwose byari bikumbuwe muri iyi filime, kubona Nyambo arira byo rwose twari tubikumbuye cyane. Kugeza ubu ngubu hari abantu benshi bari kwibaza nimba Nsabi atongeye gusiga Nyambo, noneho yazagarurwa n'iki ko ubushize Yannick ariwe wabigiyemo? Ni ikibazo. Episode kandi yaje kuryoha aho Suzy yongeye guteza akavuyo. Nawe nimba uri kubibona ujya muri comment utubwire, gusa ndi kubona noneho umugabo ari bumunige, noneho namukubita ntawe uri bumutabare, kuko kuri iyi nshuro noneho Bobo ntaho ahari. Iyi season rwose ikomeje kugenda ifata umwanya wa mbere kuri iyi season ziri kunyura kuri YouTube mu ruhando rw'izindi filime nyarwanda zica kuri YouTube. My Heart Series ikomeje kugenda yigarurira umwanya wa mbere. Nawe nimba ufite ibyo wakunze cyangwa ibyo unenga, umwanya ni uwawe, ujye muri comment tubwire reaction zawe n'ibitekerezo byawe, ubundi subscribe kuri za Film TV.